Rwose bwana mu mudugudu rwose uyu nguye niwe muturage w'intangarugero dufite mu mudugudu cyo ni nibishinze uretse ni ninge n'intangarugero ahubwo mudugudu ngewe rwose n'umuntu warusebekiye abaturage akaririmbo twajyaga turirimba kera utaragerwaho utaraza uri kumva kavuga ngo inyamanze rera niyo no inyamanze Akunda gushambana buri abakuru by'ubusha
misozi y'urubyiruko zisubirwemo nuko rwose cyose abanyutere hiyo nigango ni muyize yo kicwa n'ubururo gute yifata agashaka gusonga umwana wifitiye n'ikibazo kugira ngo makimurire n'ikindi hanyuma iyo bigenze gutyo abantu nabo bafatira uwo mwanzuro nawe ukinyumvira rwose mu kuvuga ngo barabasonga ni bya bibazo musanga n'undi mu mwirwa musinyaho hari n'ibitatugeraho ugasanga ni amabara gusa byangitera akunda ikigunda zawe ndi mu coordinatrice gwaje muri fine video y'indirimbo y'abastars sundaze aho neza abanyamukuru ndabona muturage wacaraje n'ese n'ubwo rage dufite witamina rwose afite gahunda nje bari tayari njya mwumva nje bari tayari stagoye mu mudugudu wanyu rimeze bitese mbona mudashyushya ariko gishyushya shaho ubona hari imbaburo habona boke mukaba rwose uyu nguyu ni inyangamugayo dufite mu mudugudu nta bandi basore b'inkorokoro nk'uyu se ugira byibuze ngo bajye bitabira nk'uko yitabira abandi baba bagiye ni amabonsa hari ako kabari hari ahubwo hari n'uwo twari buzane ariko nyine ikibazo ahubwo nagezeyo reka mbahemura nagezeyo mu tipe ngiye kumurango tuzane mu nama ngeze mu nzu numva kwahanye nkoyoyo ngiye kumva numva harimo amajwi ngiye kuma manjye numvishe ari ibintu byiza birinzi numvaga amasawundi ari mu rukumva nkumva niba ni indirimbo ziri kugenda gucya Jesus byatari ubundi aho ngaho niho dushaka imana isi nzamuka gasozi yirukaga yose imbaze ntutungurwe aba ngaho rwose ni abahanga dufite mu bahanga bazi gukora amajwi bari muri n'ibishinzwe uretse n'imiraya aho dukeneye gushaka abayobozi nk'aba ngaho bayireba kuri ibyo bibazo bakareba se ahubwo umuyobozi ni wowe mudugudu mwiza ubundi mwana igihumbi akira wa kintu rwose buriya nemera abayobozi bashyigikira ibyiza bishyigikira ku baturage uyu muturage niwe ntangarugero dufite noneho rero hari akandi kantu mbonye imwe bw'umutari mose ubwo ngubu noneho indaya zo mu mudugudu iwanyu zose akunda gushamba ushinze abasinzi bose ni wowe mbashinze ngewe se ako kazi ndakaguhaye ngira ikizere muto ni wowe utakoze ni wowe twari twarabuze mu uyu mudugudu mvuze ni abakiriya wari uri mu wakino ubu nanjye mbaye umuyobozi mu bandi bayitere izi kuntu ari byiza wari uzi kuyobora abaturage ngo ni gahunda noneho indaya zose wabasha kuzitaho noneho kontoro rwose wakongera kumvisha ubu ngubu ni ibiraya nuko murakoze bayobozi kumva se noneho n'aba bantu bose wumvaga mu cyumba barimo baririmba bigira bya bindi ngo gutya ngo gutya bikaraga ko wakunda ugomba kubagendaho ukabamenya iyo gurupu nayo ndayigushinze yibera umuyobozi wowe ahubwo ninongera kumvuza umbwira ngo babigenje gutya utarurimo barayikonye mwana wumve ngo iyo korari turayikeneye mani mu mudugudu wacu ahubwo kumva se numve abantu bose bameze nka gutyo babakusanyije niho ngize umuyobozi wabo urumva yuko barenzeho yose nifite amabara y'imikororombya yose yayibona ndabashimiye banyakubahwa ndabashimiye
ibyo bintu nibyo nari ntegereje kuva kera ariko ubu ngubu ndabibonye ndabibonye ndahita mwataka nkigera mu rugo akunda ikigunda muyobozi urakoze ku nshingano haye Starboy rwose nibyo yarazikwiye kuko niwe ntangarugero dufite yego mani mani gahunda tuba dukeneye ngo umwezi ngezi kabisa uyu nguyu rwose mundebera ngegera tuyi uri kumpamagara nibiraya ngegera wani niho sorry ni nibishinze alo yes Moise uretse nibiraya ahubwo ase kutaje mu nama byaje kurangira cyakirego gikomeje akunda gushamba ngo wahise ujyana nawe se amahinga ngo nagupfumba te nta kibazo ndi kubyumva Moise ndi kumva uhuze ariko nagira ngo nkubwire ngo gitifu yagushimye gitifu yagushimye rwose umuyobozi w'umudugudu niwe ubitubwiye rwose n'igikorwa wakoze n'icy'abagabo ngo kuko n'ubundi inda iravuyemo yagombye kuba yagomba guhita isubiramo ntahombe cyane cyane rwose nishime rwose nushaka nyine gukoresha ubundi buryo bwose ku buryo uyisubizamo iyo yari yavuyemo cyane rwose bo rero reka nguhe n'indi raporo gatoya y'inama bayita breaking news ubwo ubu Starboy bamuhaye inshingano nshyashya nziza koko zitwika kanwaki Starboy bamushinze indaya zose indaya zose n'abasinzi mu mudugudu wose rwose nubwo numvaga ngashaka ariko nta kibazo Starboy ntagakore nzajya mujye mdawaki ahubwo kukana yigo isama yisaha reka dukomeze inama ndaza kukubwira ntarebe sawa noneho murabona yuko twinjiye mu gihe cy'inama ubu rero nabakangurira nanabashishikariza nk'aya maniga yanjye harya nawe ujya ubishobora hari ikintu kimwe nakuramo ibirarane hakiri kare dore inama igiye gutangira n'ubundi nimba murya abana mu barya hakiri kare aho akazi nagushinze hakiri kare abana bose bari mu mudugudu urabanza urumva w'ubururu mani ngirange byose ushaka uzambwire n'ibyo muzariza napfa kuba atari mu mudugudu wacu mwebwe muzagerageza umudugudu wo nagushinze wose abana bose ubiteho muri iyi minsi kuko murabizi Chogm mugiye gutangira noneho rero Chogm hari inama nyine tugiye kugira mu gihugu ntibaze bayisobanurira mvuye mu nama mwiriwe neza umeze mute murakomeye cyane mwihangane twatinzeho gato ariko abanje guhura n'ibibazo byinshi tudafite ibibazo byo gupfa byinshi mumeze mute se tumeze neza nta kibazo ni karibu ndi umunyamakuru nkaba natuye n'umuntu n'umurenge watangira wibwira abadukurikiye ubusanzwe njyewe ndi umuyobozi w'umudugudu muri uyu murenge wacu wa Birere umudugudu wa Bicu nk'uko bisanzwe mudusanze mu nama rwose aba ni abayobozi bamwe uyu ni umuturage turi kumwe ntabwo byabaye ngombwa yuko abandi baturage baboneka bitewe n'utubazo tumwe na tumwe bari bafite ariko twishimiye kubamenya namwe nk'abanyamakuru mwadusuye umudugudu wacu uratwikaza umudugudu wacu uratwikaza hano ndabona uri kumwe n'abandi bahungu babiri nari abakunzi badukurikiye njyewe undi baranze ni de max 64 nkaba nkuriye bamwe mu batwara sibo biba umudugudu wacu ntabwo banjya kuba amasubira dukurikiye murakoze nitwa Starboy nabashishikariza abantu mwese mukurikiriye itivi mugomba gucemba inama itaragerwaho uko irigerwaho mwese muzafatwa ku nda ndavuga ku hagati hasi y'inda rukumva mwese murashishikarizwa gukora kuki
Kana su wundi uga mukora kunda inyamura yizi. Eh nyakubahwa nkabandi umu ukuri abaturage nkaba muri inama natorewe uhagarariye uhagarariye abakanishi murakoze kakubaza kandi kabazo gatoya twabonye ko ari uhagarariye abaturage binaha none kakubaza Chogm wabuze icyo ari cyo Chogm mwese buri yasi oya ni Chogm Chogm wabuze icyo ari cyo Chogm abizi Chogm ngewe ndumva ari na kampani ishinzwe gutanga ibisheshanyo mu midugudu cyangwa se mu turere sinzi ariko njye ndumva ari ibijyanye gutanga ibisheshanyo itanga igisheshanyo ariko yaragiye kubikora nawe urumva aribyo njye nkeka ko yaba ari kampani ishinzwe kugemura amazi mu bigo by'amashuri muyobozi nawe ibyo bintu waryungamo nibyo musanze ariko tugitangira inama nari ni mbasobanurira ariko muje tutarabasobanurira neza muri make tuba tukibasobanurira ariko nk'abantu bose inama imaze igihe ivugwa mu Rwanda wabo wabasobanurira nawe tukumvye ibyo twageze ku Banyarwanda bose batubwishyire ok ngiye kubasobanurira nta kibazo Ni cyane neza ubu tugiye gusobanura neza Chogm ni iki. Noneho rero tuba dufungiye.